nta numwe muri twe usiba kwibaza ibanga abandi bakoresha ngo bagere ku byo bashaka cyangwa ngo babe barageze ku byo twebwe twifuza kugeraho. Ikiza imbere n'ubutunzi, ariko kandi hari n'icyubahiro, igikundiro, umunezero. Buri wese muri twe wisanze mu bihe bitari byiza mu birebana n'izi nzego twari tuvuzeho, ntabwo abura kwibaza ibibazo by'uburyo babigenza cyangwa se ibirebana n'uburyo abo yifuza kumera nkabo babigenje ngo bo bahirwe. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Hari umwanditsi w'umunyamerika wanditse ibitabo birenze kimwe byigisha abantu ko bakwiye kwitwara ku bandi kugira ngo babigarurire mu birebana n'icyubahiro, igitinyiro n'igikundiro. Yitwa Robert Greene. Kimwe mu bitabo bye cyitwa 48 Laws of Power cyangwa se amategeko 48 y'ububasha twakivuzeho mu bihe byahise muri iki kiganiro. Ni amategeko 48 avuga ko uramutse ushoboye kuyakurikiza rimwe ku rindi, nta kabuza wakwisanga ufite ububasha butigeze bugirwa n'undi muntu. Icyo wajya ukora cyose kirimo abandi bantu wajya utsinda. Mu kazi abantu bose bakubaha kandi bakakubona nk'umunyabwenge. Nta wagerageza kugukoresha mu nyungu ze bwite. Mu bucuruzi nta waguhenda. Ni amategeko 48 arimo nka ntuzigere na rimwe ugerageza kwigaragaza nk'umuhanga imbere y'umuyobozi wawe. Uzamwereka ko hari ibintu uzi ariko ko ari we uzi byinshi kukurusha. Iryo ni irya mbere. Rekeraho kwizera cyane inshuti zawe. Iga no gukoresha abanzi bawe. Nubakoresha bazakugirira umumaro kubera ko bafite byinshi byo kukwemeza. Iryo ni irya kabiri. Irya gatatu, uzirinde kugaragaza no kuvuga imigambi yawe yose. Iyo bayizi biraborohera kuyisenya. Irya kane, buri gihe ujye uvuga bike kurenza ibikenewe. Ujye uvuga bike cyane mu byo utekereza. Ugira utwo wisigira uzi wenyine. Irya gatanu, ibintu byinshi muri ubu buzima byubakiye ku isura cyangwa se uburyo abantu bakubona. Irinde kwanduza isura yawe abandi babona. Irya gatandatu, uzakore ku buryo abantu bakumenya, bakamenya ibyo ushoboye. Irya karindwi, uzakore ku buryo abandi ari bo bakora ariko aba ari wowe ubishimirwa. Irya munani, uzakore ku buryo abandi ari bo baza bakugana aho kugira ngo abe ari wowe ujya kubashaka. Irya cyenda, uzatsinde mu bikorwa aho gutsinda mu mpaka. Uvuga bike ariko ukore byinshi. Nshuti bakunze mudukurikiye, mu buryo burambuye tugiye kurambura iki kiganiro duhereye ku itegeko rya 10 mu mategeko 48 y'ububasha yanditswe na Robert Greene. Tubahaye ikaze. Amwe muri aya mategeko ahamagarira abantu kugira imyitwarire inyuranye cyane n'imyitwarire ikwiye abanyabuntu cyangwa se abantu basanzwe bagira umutima mwiza wo gufasha no kwitangira abandi. Amwe muri aya mategeko ahamagarira abantu kubira indyarya. Uzirinda abantu bakwanduza ingeso mbi kandi babanyamahirwe make. Niko itegeko rya 10 rivuga. Birashoboka ko wakwicwa n'ubukene n'ubutindi bw'undi muntu. Amarangamutima yandura nk'ibyorezo. Ushobora kwibwira ko urimo gufasha umuntu urimo kurohama, ariko mu by'ukuri nawe ukaba urimo kwihutisha ibyago byawe byo kurohama. Iri tegeko rihuzwa n'imvugo ikunze gukoreshwa n'abantu bamwe na bamwe bavuga ko ari bibi cyane koga iruhande rw'umuntu urimo kurohama. Muri iki gitabo Robert Greene yavuga ko iri tegeko rya 10 avuga ko abanyabyago rimwe na rimwe bikururira ibyo byago, rimwe na rimwe bakaba nawe babigukururiramo. Aho kwikururira aba bantu, uzahorane n'abantu bishimye kandi b'abanyamahirwe, nabo bazagukururira amahirwe. Umuririmbyi akaba n'umubyinnyi w'umunya Irlande Eliza Rosanna Gilbert wamenyekanye cyane nka Marie Gilbert, yari yaravutse mu 1818. Yimukiye mu Bufaransa mu mwaka w'1840 aho yakoreye ubutunzi butagira ingano bivuye mu kubyina no kuririmba. Mu kazi ke k'ubuhanzi yiyitaga Lola Montez. Nyina yarafite abakurambere bakomoka muri Espagne. Lola Montez nawe yavuga ko ari umunya Espagne kazi. Mu mwaka w'1845 umwuga we w'uburirimbyi no kubyina watangiye kugenda nabi. Ubutunzi bwe burashira. Kugira ngo ashobore gukomeza kubaho, yahisemo kuba umugore wigurisha, ariko akigurisha ku bagabo b'abakire. Muri uyu mwuga naho yabaye umwe mu bagore bawuhiriwemo muri Paris yose. Abakire bose n'abategetsi niwe babaga bashaka.
umugabo umwe wenyine, umwe rukumbi, niwe wari ufite ubushobozi bwo kuzura umwuga wo kubyina no kuririmba wa Lola Montez, Alexandre Honoré Dujarier. Uyu yari afite ikinyamakuru cyarushaga ibindi byose kugurwa mu gihugu cyose cy'Ubufaransa. Cyari ikinyamakuru kandi cyandikaga inkuru z'amatiku n'ibintu bitavugwaho rumwe bigezweho. Lola Montez yafashe icyemezo cyo kwiyegereza uyu mugabo, aramwigarurira bya nyabyo. Yize cyane imico ye n'imibereho ye, amenya ko buri gitondo cya buri munsi uyu mugabo w'umunyamakuru yatambukaga ku ndogobe rwagati mu mujyi wa Paris. Lola Montez nawe yarazi cyane ibyo kugenda ku ndogobe. Maze mu gitondo kimwe ahura na Alexandre Dujarier. Mu minsi yakurikiyeho bari batangiye kujya bajyana gutwara indogobe. Mu byumweru bike byakurikiyeho, Lola Montez yari yamaze kwimuka ajya kubana na Dujarier mu nzu. Bombi babanye bishimye. Binyuze mu bufasha bwa Dujarier, Lola yatangiye kubyutsa umwuga we wo kubyina no kuririmba. Atitaye ku isura ye ndetse nuko bizabonwa muri rubanda, Dujarier yatangiye kubwira inshuti ze ko yenda kurongora Lola Montez akamubera umugore. Lola yari yaramuhishe ko ubwo yari afite imyaka 19 y'amavuko yari yarashakanye n'umwongereza, amushaka ababyeyi be batabyemeye, kandi ntabwo bari barigeze batandukana byemewe n'amategeko. Nubwo Dujarier yari yarakunze cyane uyu mugore, ariko ubuzima bwe bwatangiye kujya hasi. Nk'umunyamakuru wari ufite ikinyamakuru gikomeye kandi cyari gikunzwe, abantu batangiye kumuvaho. Ntabwo abantu bari barishimiye uburyo yabanaga n'uwo mugore wari ufite isura itari nziza muri rubanda yo kwigurisha ku bakire. Icyubahiro Dujarier yari afite cyatangiye kugabanuka cyane. Ubutunzi bwe butangira kumanuka. Inshuti z'abakomeye yari afite zatangiye kumwirinda. Ijoro rimwe Alexandre Dujarier yari yatumiwe mu birori byari kwitabirwa na bamwe mu bakomeye b'i Paris. Lola arashega ashaka ko bajyana muri ibyo birori, ariko Dujarier arabyanga. Ku nshuro ya mbere baratongana. Birangira Dujarier agiye muri ibyo birori wenyine. Yageze mu birori aranywa arasinda, maze atukana n'umwe mu banyamakuru basesengura inkuru z'ibintu bigezweho muri Paris, Jean-Baptiste Rosemont de Beauvalon. Birashoboka ko bapfuye amagambo Beauvalon yaravuze kuri Lola. Mu gitondo cyakurikiyeho, Beauvalon yahamagaye Dujarier ngo barasane bakoresheje pistole. Uhamye undi arabatsinze. Muri iyi myaka ibi byabagaho. Abantu bahiganaga ubutwari bakoresheje imbunda, urashunda akamwica. Ni imikino bita roulette russe. Beauvalon yari umwe mu bahanga mu kurasa hakoreshejwe pistole Ubufaransa bwari bufite icyo gihe. Byarangiye Beauvalon arashe Alexandre Dujarier aramwica. Iri niryo ryabaye iherezo ry'umwe mu bagabo bakiri bato bavugwaga ko bafite ahazaza heza cyane mu Bufaransa. Mu gahinda katagira ingano, Lola Montez yahise ava i Paris. Mu 1846 Montez yisanze i Munich mu Budage, aho nta yandi mahitamo yari afite usibye kwigarurira umutima w'undi mugabo utarubonetse wese, umwami Ludwig wa kabiri wa Baviera. Inzira yonyine yo kugera kuri uyu mwami kwari ukunyura kuri umwe mu bagabo bari bashinzwe kwita ku mwami Ludwig. Uwo ni Comte Otto von Rechberg. Uyu mugabo yakundaga abakobwa b'ikimero, urukundo rutagira uko rungana. Umunsi umwe ubwo uyu mugabo ushinzwe kwita ku mwami yari hanze y'ingoro arimo afata ifunguro rya mu gitondo muri cafe yari hafi aho, Lola wari unyuze hafi aho ngaho ari ku ndogobe yakoze impanuka. Indogobe imutura hasi, aragenda neza neza yikubita ku birenge by'uyu mugabo wari urimo yinywera ikawa. Birumvikana iyi ni impanuka yari yateguye. Rechberg yihutiye kumwegura, maze ubwiza bw'uwo mukobwa buhita bunamukora ahantu, ahita yishimira kumuhuza n'umwami Ludwig. Rechberg yateguye audience yo guhuza Ludwig na Lola. Bamuha umunsi ngo azaze. Ubwo yari yinjiye ibwami, ageze hafi y'icyumba umwami yari yicayemo, yumvise uyu mwami arimo yitotomba avuga ko afite akazi kenshi ku buryo rwose adafite umwanya wo kwakira umuntu bataziranye uje kumusaba ubufasha ubwo ari bwo bwose. Gusa Lola ntiyabyitayeho, yahise akomeza asunika urugi rw'icyumba umwami yari yicayemo, arusunikana ingufu nyinshi, yinjira mu cyumba Ludwig yari arimo. Gusa mu gusunika rwa rugi, agace gato k'imbere k'ikanzu yari yambaye kafashwe mu rugi, maze ikanzu ye iracika. Birashoboka ko yabikoze abishaka. Mu buryo bwatunguye umwami, yamukubise amaso, igituza cye kiri hanze kigaragara. Umwami Ludwig ahita aza kumwakira, amuha ikaze,
baricara baraganira. Mu masaha 55 yakurikiyeho, Lola yari yuye urubyiniro rw'ibwami atangira kubyinira abakomeye. Ab'ibwami bamwe barabinenze cyane, ariko ntibyabujije umwami Ludwig guha Lola andi mahirwe yo kongera kubyinira abakomeye ibwami ku zindi inshuro nyinshi kandi. Mu magambo ye nyuma, Ludwig yaje kuvuga ko yakuruwe cyane n'uyu mugore mu buryo busa n'ubufino. Uyu mwami yatangiye kujya agaragara mu ruhame afatanya akaboko n'uyu mugore. Yaje no kumugurira inzu nziza cyane, ayishyiramo ibikoresho byose bikenewe bigezweho. Ni inzu yari kuri umwe mu mihanda ikomeye muri Munich. Nyamara uyu mwami yari asanzwe azwiho gukunda ibintu ku buryo nta bintu bye yatangaga. Yatangiye kujya aha Lola impano mu buryo buhoraho, anamwandikira imivugo. Umugore yarahindutse icyamamare n'umuherwe mu kanya gato cyane. Lola Montez yatangiye kuba umugore w'agasuzuguro kenshi cyane. Umunsi umwe ubwo yari mu muhanda ku ndogobe ye, umusaza umwe nawe wari ku ndogobe imbere ye yagendaga buhoro cyane ku buryo Lola atabikunze. Lola ananiwe kumucaho, yatangiye kumukubita agakoni bakoresha bakabukira indogobe kitwa riding crop. Undi munsi yasohoye imbwa ye ajya kuyitembereza mu mujyi atayishumitse. Imbwa itangira kurya abantu mu muhanda. Yafashe umugabo irimo gushaka kumurya, aho kugira ngo Lola amufashe ahubwo amukubita umugozi wa yambwa yari afite mu ntoki yanze kuwishubika. Ibikorwa nk'ibi byarakaje cyane abaturage ba Baviera, ariko umwami Ludwig yakomeje guhagarara kuri Lola, bigera n'ahamuha ubwenegihugu bwa Baviera. Abantu ba hafi y'ibwami bagerageje kumukangura bamwereka ububi bw'ibyo bintu arimo akora, ariko umuntu wese wavugaga nabi Lola yirukanwaga nabi cyane. Nka Ministre Karel von Abel n'abakozi be bose barirukanwe kubera ko bagerageje gutambamira icyemezo cyo guha ubwenegihugu Lola Montez. Abaturage ba Baviera cyangwa se Bavaria bari basanzwe bakunda cyane umwami wabo Ludwig, ariko batangiye kumwubahuka no kumutukira mu matamatama. Ibyo bitari bihagije, Lola Montez yahise anahabwa umwanya ukomeye cyane ibwami, agirwa Comtesse. Yahise yubakirwa palais cyangwa se icyo wagereranya n'ingoro ye. Atangira no kugira uruhare muri politiki ya Baviera, agafata bimwe mu byemezo, ibindi byemezo bikomeye bakaza kumubaza. Yahise aba umujyanama mukuru wa Ludwig. Yahindutse umunyembaraga wa kabiri mu bwami bwose bwa Baviera. Yasuzuguraga kubi abari bagize guverinoma bose, yarabasuzuguraga cyane cyane aba ministre, kugeza ubwo byaje kugera kure hatangira imyigaragambyo muri Baviera. Igihugu cyari gisanzwe cyuzuye amahoro cyadukamo imvururu n'intambara. Mu gihugu hose abanyeshuri biraye mu mihanda baririmba bati Raus mit Lola, Lola nagende. Mu kwa kabiri mu 1848 umwami Ludwig ntabwo yari agishoboye guhangana n'iki gitutu cy'abaturage. Mu gahinda kenshi yasabye Lola kuva muri Baviera ako kanya. Lola yemera kuhava, ariko ategeka ko abanza kwishyurwa agahabwa amafaranga. Barayamuhaye. Mu byumweru 5 byakurikiyeho, abaturage bose bari bafitiye umujinya mwinshi umwami wabo bahoze bakunda bitagira ingano. Mu kwezi kwa gatatu k'uwo mwaka basunikiye umwami kuva ku ngoma. Lola Montez ahita ajya mu Bwongereza. Mbere y'ibindi byose yashakaga icyubahiro. Mwibuke yari ataratandukana n'umugabo bari barashakanye ubwo yari afite imyaka 19 kandi ni mu Bwongereza. Akigera mu Bwongereza, Lola Montez yakubise akajisho kuri George Trafford Hild, umusore mwiza w'umusirikari wari umuhungu w'umuherwe wari uzwi mu Bwongereza. Ise w'uyu muhungu yarazwe mu gutunganya ikawa. Uyu musore muto Lola yamurushaga imyaka 10. Uyu musore yashoboraga guhitamo umukobwa bangana ukomoka muri umwe mu miryango ikomeye mu Bwongereza, ariko byarangiye aguye ku buranga n'ikimero bya Lola Montez. Bashyingiranywe mu 1849. Gusa nyuma yaho Lola yatawe muri yombi ashinjwa kugira abagabo babiri icyarimwe, babyita bigamy. Yishyuye amafaranga y'ingwate arafungurwa. We na wa musore muto bahita basohoka igihugu bigira muri Espagne. Bageze muri Espagne batangiye kujya batongana hafi buri munsi. Umunsi umwe Lola yakomerekeje George Trafford Hild akoresheje icyuma. Uwo musore na Lola bahita bagaruka mu Bwongereza, ariko basanga wa musore yaramaze kwirukanwa mu gisirikari. Yari yarirukanwe mu muryango mugari w'Abongereza. Umusore yahise yigira muri Portugal, aho yabaye mu bukene bukomeye. Nyuma y'igihe gito ubuzima bwe bubi bwarangijwe n'impanuka y'ubwato yakoze. Mu 1853 Lola yigiriye kwibera muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yahuye n'undi mugabo witwa Patrick Hall
bahita banashyingiranwa. Umubano wabo nawo waranzwe n'imihengeri nk'uko byagendekeye abamubanjirije. Birangira uyu nawe Lola Montez amutaye yisangira undi mugabo. Uyu we yamushoye mu nzoga zamuteye ibibazo byo mu mutwe kugeza apfuye nyuma y'imyaka 4. Uyu nawe yari muto kuri Lola. Ku myaka 41 y'amavuko, Lola Montez yiyambuye uyu mwambaro we n'izindi ngeso mbi zose yari afite, ahindukirira Imana. Yazengurutse Amerika yose avuga ubutumwa bwiza, yambaye imyambaro yera n'ikamba ryera ku mutwe. Yapfuye amaze imyaka 2 mu ivugabutumwa mu 1861. Muri iki gitabo 48 Laws of Power, Robert Greene avuga uburyo Lola Montez yashoboye gukurura aba bagabo bose akoresheje igitsina n'uburanga, ariko ububasha yabagiragaho bwabaga burenze ibyo guhuza ibitsina. Imbaraga z'imiterere n'imyitwarire ye nizo zafungiranaga bamukundaga bose bagahinduka imbohe ze kugira batakaje byose kugera ku buzima bwabo. Aba bagabo bameraga nk'ababoshywe n'umuhengeri wabaga uzengurutse uyu mugore. Iyo babaga bari kumwe nawe, nabo ubwabo ntabwo babaga bazi icyo bashaka. Birashoboka ko batanabaga bishimye cyane, ariko ububasha bw'amarangamutima yabashyiragamo bwatumaga bumva bariho. Ibi ni nako bigenda iyo agakoko kakuri mu mubiri. Ikibazo kigaragara hashize igihe. Ukutaba hamwe no kudatuza kwa Lola kwinjiraga no mu bagabo bakundanaga bose. Bisangaga baramaze kwibira mu bibazo bye, ariko amarangamutima yo kumwizirikaho babaga bafite yabasunikiraga mu gushaka kumufasha. Iri ni ryo ryari izingiro ry'ikibazo, kubera ko Lola Montez ntabwo yashoboraga gufashwa. Ibibazo bye byari bimurimo imbere muri kamere ye. Uwamukundaga wese ubwo yabaga agiye, ibibazo Lola yamuhaga byahitaga bikwira no mu nshuti ze no mu muryango we, cyangwa se ku gihugu cyose nk'uko byagenze kuri Ludwig. Ushobora kumara ubuzima bwose wiga indwara iterwa no kubana n'abantu babi bafite ibyo bamwe bita umwaku, ariko Robert Greene agira abantu inama yo kudata umwanya biga kuri abo bantu. Buri gihe niba uketse ko urimo kubana n'umuntu umeze gutya, wikwirirwa ubaza ibibazo byinshi cyangwa se ngo uburane. Ntugerageze kumufasha cyangwa ngo umuhuze n'inshuti zawe. Hunga. Itegeko rya 11: iga gukururira abantu kugutega amaso. Kugira ngo ubeho wigenga, nuko ugomba guhorana abantu bagukeneye. Ugahora uringira akamaro ku bantu, ku buryo hari abantu bazahora basenga ngo ntugire ikibazo kubera ko bagukeneye cyane. Uko abantu barushaho kukubakiraho imibereho yabo, niko ufite ubwigenge bwinshi. Uzakore ku buryo abantu bagushingiraho ibyishimo byabo ndetse n'imibereho yabo myiza. Ibyo nubigeraho, uzasigara nta kintu na kimwe ufite cyo gutinya. Ntuzabigishe byinshi kugira ngo batazagira ibyo bikorera batagukeneye. Uzakore ku buryo ubufasha bwawe buzahora bukenewe. Muribuka uwari chancelier w'Ubudage mu 1885 uhamagaje inama y'Abanyaburayi ngo biga Abanyafrika? Otto von Bismarck niko yitwaga. Bismarck atangira politike yahereye ku kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Prussia, nibwo Budage bw'ubu. Igihe yabaga umudepite yari afite imyaka 32 y'amavuko. Nta muntu n'umwe yari afite umushyigikiye muri politike, habe n'inshuti yari afite. Yarebye impande n'impande, abona nta muntu n'umwe afite wagira icyo amufasha, maze afata icyemezo cy'uko adakeneye ibikomerezwa muri politike byo kumushyigikira. Nta nubwo yigeze abona ko ari ngombwa kwishingikiriza ku baministre cyangwa se abanyapolitike bandi. We yabonye ko uwo yashoboraga kwishingikirizaho ari umwami Frederick William wa kane. Aya yari amahitamo mabi cyane, kubera ko umwami Frederick yari mu bihe bibi cyane mu butegetsi bwe. Yari umunyantege nke kandi ari umugabo utazi gufata ibyemezo. Nta munyapolitike wari umushyigikiye. Muri politike ntabwo yari yishoboye. Amakuru navuga ko Bismarck yangaga Frederick kubera ko yabibonaga neza ko ari umunyantege nke. Ariko amaze gufata icyemezo cyo kumwiyungaho mu bya politike, yatangiye kujya asubiriramo abantu amagambo y'ubwenge Frederick yavuze. Buri gihe y'abadepite mu nteko banengaga cyangwa se bakavuga nabi umwami kubera ibyemezo bipfuye yafataga, Bismarck wenyine niwe wamuvuganiraga mu nteko yose. Kera kabaye ibi bintu byatanze umusaruro. Mu 1851 Otto von Bismarck yagizwe umuministre muri guverinoma y'umwami Frederick. Akigera muri guverinoma rero,
yasunikiye umwami gukora amavugurura mu gisirikare, gitangira kurwanya abatavuga rumwe n'ubutegetsi, banasunikirwa gukora nk'ibyo Bismarck yashakaga byose. Yanatangiye gufasha Frederick gukemura bimwe mu bibazo by'imiterere ye byo kutamenya gufata ibyemezo. Yahoraga amusubiriramo uko agomba kwitwara mu gutegeka igihugu, akamubwira ko agomba guhagarara akema, agategeka igihugu afite ishema no kutavugirwamo. Byarangiye ahinduye uyu mwami umuntu w'umugabo, asubirana igitinyiro cye muri rubanda, kugira n'ubwo uyu mwami yongeye guhinduka umugabo abaturage n'abategetsi bose batinya. Ubwo Frederick yari amaze gutanga mu 1861, murumuna we William yamusimbuye ku ngoma. William yangaga cyane Bismarck, nta gahunda yari afite yo kumugumisha mu butegetsi bwe. Ikibazo nuko nawe yari afite ibibazo nk'iby'umuvandimwe we. Yari afite abanzi benshi bashakaga kumutwara ubutegetsi. Baramuzengereje agera aho ashaka kwegura, avuga ko atagifite imbaraga zo guhangana n'icyo gitutu. Aha niho nanone Bismarck yagarukiye, arongera arigaragaza. Uyu mwami mushya nawe yaraje amwigisha uko bategeka igihugu n'uburyo yaba umugabo utinyitse. Uyu mwami nawe yagendeye kuri tekinike za Bismarck, birangira abaye umwami w'igitangaza. Bismarck yari amaze kumenyekanaho gukora abami. Uyu mwami William yangaga Bismarck, ariko akemera ko ari umuhanga. Nta mahitamo yari afite usibye kumugira minisitiri w'intebe we. Bombi bakundaga gutongana bapfa zimwe muri politike babaga bashaka gushyiraho. Buri gihe uko Bismarck yavugaga ko agiye kwegura nka minisitiri w'intebe, umwami yaramwingingaga ngo ntagende, kandi ibi byabaye inshuro nyinshi. Muri make, Bismarck niwe washyiragaho gahunda zose za leta. Kera kabaye ibikorwa bya Bismarck nka minisitiri w'intebe wa Prussia byatumye Ubudage bwose bwiyunga bushyira hamwe nk'igihugu kimwe. Noneho Bismarck yaragejeje umwami ku rwego rwo kuba umwami w'abami w'Ubudage. Nibyo uyu yarabaye umwami w'abami, ariko mu by'ukuri Bismarck niwe wari ubaye umuntu ukomeye. Yarabaye umuntu ukora abami, ariko cyane cyane yarabaye ukuboko kw'iburyo k'umwami w'abami. Yarahindutse umugabo wongorera mu gutwi k'umwami w'abami. Yarabaye nk'umwungiriza w'umwami w'abami cyangwa igikomangoma. Yarasimbutse inzego zose zo hejuru ziganisha ku mwanya uruta indi yose mu gihugu. Amaraso n'inkuta byose byari bigiye mu biganza bya Bismarck. Nubasha gukora igikorwa kirokora umutware wawe nk'uko Bismarck yabigenje, azaba ari wowe mutware w'umutware wawe mu buryo nta muntu ubizi, ndetse n'umutware wawe atabizi, ariko azaba ari wowe mutware we. Igisobanuro cya nyacyo cy'ububasha cyangwa se ubutegetsi ni ubushobozi bwo gusunikira abantu gukora ibintu nk'uko ubishaka. Uramutse ugeze kuri ibi bitabaye ngombwa ko utegeka abantu kubikora, ni ukuvuga ukabasha gutegeka abantu batamenye ko bategetse, nibwo buri igihangange cya nyacyo. Iki gihe abantu baguha ibyo ushaka ko baguha byose kandi bishimye, batazi kubibategetse. Mu birebana n'imibanire y'abantu, bisa naho twese turi bamwe. Ubwo uyu muntu ngo haguruka umuha umwanya wawe aba ari wicaramo, uba ufite ibyago byinshi ko uwo mwanya atari buwuguhe. Ariko iyo uvuze ngo mpa uwo mwanya wawe niba ubishaka, ako kantu kandi niba ubishaka gatuma yumva ko ibyo bintu nabikora, aba ari ubyishakiye, apana kubikoreshwa n'amategeko yawe. Hano haba hari amahirwe menshi ko ari buguhe ibyo ushaka. Iyo ubasha gukoresha ubu buryo bakaguha icyo ushaka, ububasha n'ubudahangarwa bwawe buba burinda korwaho. Inzira nziza yo kubigeraho ni ukurema imibanire ituma bakwishingikirizaho, ituma batekereza ko n'ubudahari ibintu bizadogera. Uzakore ku buryo buri gihe umutwara azakenera serivisi zawe. Ntabwo ari byiza kubivuga, ndetse nta n'uzabivuga mu ijwi riranguruye, ariko umutware azaba ari umunyantege nke imbere yawe, ku buryo atazashobora kugumana ububasha udahari. Uzaba waramaze kwibira mu kazi ke hasi cyane, ku buryo kuba kure kwawe bizamukururira ibibazo, cyangwa se bikamusaba igihe kinini cyo kubona ugusimbura. Nushobora kubaka uwo mubano, uzaba umaze gushyira umutware wawe mu mwanya wo gukora ibyo wifuza byose. Ibi nibyo Otto von Bismarck yashoboye gukora. Yahindutse umugabo uri inyuma y'umutware. Yari umukozi w'umwami ariko ugenzura umwami. Ntuzabe muri benshi batekereza ko kuba umutware mu buryo buzwi wa undi bose batinya, ariko kugira ububasha nyakuri. Ububasha busaba kugira imibanire ihamye n'abantu. Niba uri umutware, buri gihe uzakenera abagushyigikira, uzakenera abo mukorana bazakurengera buri gihe. Umutware wa nyawe ni uba afite umutware w'umunyantege nke umwubakiyeho ububasha bwe. Ubutware bwa nyabwo
ni ukuba ufite abandi bantu barimo n'abakomeye bakubakiyeho imibereho yabo bitari na ngombwa ko rubanda rubimenya. Uburyo bagukenera nibyo biguha ubwigenge. Akantu ka nyuma, ntuzibeshye ko kuba umutware cyangwa se shobuja agushingiyeho ku bintu bimwe na bimwe, kuba hari ibyo umufasha atakwishoborera cyangwa se atabona ahandi abikura, ntuzibeshye ko bizatuma gukunda. Oya, ahubwo ashobora kugutinya no kumva igihe cyose wamubera ikibazo. Ariko nk'uko Nicolas Machiavelli yabivuze, ni byiza gutinywa kurusha gukundwa. Iyo utinywe uba ushobora kugenzura abagutinya, ariko iyo ukunzwe ntabwo ugenzura abagukunda. Itegeko rya 12: ujye uhitamo igihe cyo kuba umunyakuri n'umunyampuhwe ugamije guca intege abashobora kukurwanya. Igikorwa kimwe cy'ubunyangamugayo gishobora kuburizamo ibinyacumi by'ibikorwa bibi wakora. Kugaragaza ubunyangamugayo no kuba umuntu mwiza biturisha n'abantu bazwiho kuba babi cyane. Igihe cyose umenye guhitamo igihe cyo kuba mwiza kuri bo, uba ushobora kubagenzura no kubakoresha icyo ushaka. Umunsi umwe wo mu mwaka w'1926, umugabo muremure usa neza kandi wambaye neza yasuye Al Capone. Uyu yari umugizi wa nabi n'umucuruzi w'ibiyobyabwenge wari utinyitse mu gihe cye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo wamusuye yagaragaraga nk'umusirimu, avuga neza kandi atumvikana nk'umugizi wa nabi. Uwo mugabo yavuze ko ari Comte Victor Lustig. Yabwiye Al Capone kumuha $50,000 by'amadolari akazayamusubiza yakubye kabiri. Capone yari afite amafaranga atagira ingano n'ayo gutera inyoni, ariko nk'umugangster wari uzwi muri Amerika yose ntabwo yashoboraga kwizera umuntu atazi ku mafaranga ye. Gusa ntabwo yasuzuguye uwo mugabo bitewe n'uko uwo mugabo yari afite ikintu kimutandukanya n'abandi. Uburyo yari yambaye n'uko yavugaga byagaragazaga ko atari umushonji. Capone yafashe icyemezo cyo gukina uwo mukino. Ubwe yifatiye inoti z'amadolari arazibarira azihereza Lustig. "Okay Comte," niko yavuze, "ngaho yatware uzayagarure mu minsi 60 wayakubye kabiri." Lustig amafaranga yari yatwaye aragenda ayashyira kuri konte yo kuzigama muri Chicago. Arangije yigira New York aho yari afite ibindi bikorwa by'uruhererekane rw'amafaranga. $50,000 bya Capone byagumye mu gasanduku yabishyizemo muri banki. Nta muntu wabikozeho. Lustig nta kintu na kimwe yakoze ngo aya mafaranga yakube kabiri. Hashize amezi 2 yagarutse Chicago, afata ya mafaranga asubira kwa Capone. Ageze kwa Capone anyura ku barinzi ba Alfonso Capone bahekenya amenyo, arabasekera. Aratambuka ajya imbere ya Capone, arongera aramwenyura ati, "Bwana Capone, nyemerera ngusaba imbabazi nciye bugufi. Nanakumenyesha ko umugambi nari mfite utagenze nkuko nabitekerezaga. Amafaranga sinabashije kuyakuba kabiri." Al Capone atuje cyane yarahagurutse buhoro buhoro afata Lustig mu mashati. Yarimo yibaza umugezi yamujugunyamo. Mu gihe Capone yari amufashe mu mashati, Lustig yakoze mu mufuko w'ikote rye akuramo $50,000 by'amadolari abinagaho ku meza. "Nyakubahwa, dore amafaranga yawe yose uko yakabaye hatavuyemo n'igiceri na kimwe, kandi nongeye kugusaba imbabazi. Rwose ntewe isoni no kuba ibintu bitaragenze nkuko nabitekerezaga. Rwose nakabaye narakubye kabiri aya mafaranga. Imana yonyine nizo ukuntu nari nyakeneye." Capone yahise yongera mwicaza mu ntebe yumiwe atazi ibintu birimo kuba. "Ndabizi kuri ibandi Comte," niko Capone yamubwiye. "Nabibonye ukinjira hano. Nayaguhaye ntegereje $100,000 by'amadolari cyangwa se nayo naguhaye nkayabura. Ariko kunsubiza amafaranga yanjye yose uko yakabaye byo birantunguye." Lustig ati, "Nongeye kugusaba imbabazi Bwana Capone." Ibyo yabivuze arimo afata ingofero ye ngo yigendere. "Mana yanjye, uri inyangamugayo kuri uru rwego," niko Capone yamubwiye. "Ahubwo akira $5,000 ube wifashisha." Icyo gihe mu madolari hari hakibaho inote z'1,000. Al Capone ubwe yibariye inote 5 z'amadolari 1,000 ayakuye muri bya $50,000 ahereza Lustig. Lustig aratangara asukuma gukoma yombi, ubundi ashyira $5,000 mu mufuko arigendera. Aya madolari $5,000 niyo Victor Lustig yashakaga kuva mu ntangiriro. Comte Victor Lustig, umugabo wavugaga indimi nyinshi, yari umwe mu bahanga mu kuriganya babayeho mu bihe bya vuba. Yarazwi ku gutinyuka ibintu abandi bateka mutwe batashoboraga guhangara, ariko cyane cyane yarazwiho ubuhanga mu kumenya imiterere n'imyitwarire ya muntu. Yashoboraga kumenya icyo umuntu atekereza mu mwanya muto cyane bakivugana. Ukimubwira ijambo rimwe
yabaga yamaze kuvumbura intege nke zawe aho ziri. Lustig yari azi neza ko abagabo benshi babaho ubuzima bwabo bubaka inzitiro zibarinda kuriganywa. Akazi k'umuriganya ni ugukuraho izo nzitiro. Imwe mu nzira zizewe zo kubigeraho ni ukugaragaza kuri inyangamugayo, rimwe na rimwe ukemera kwigaragaza mu buryo busuzuguritse, ariko abantu bakabona ko uri umuntu mwiza. Ninde utakwizera umuntu wakoze ibikorwa bigaragaza ko ari inyangamugayo? Lustig yakoresheje ubu buryo bwo kwigira umunyakuri n'inyangamugayo mu gihe yihitiyemo, abikora inshuro nyinshi, ariko ibyo yakoze kuri Al Capone byari ku rundi rwego. Iri tegeko rya 12 mu mategeko y'ububasha risaba abantu guhitamo igihe cyo kuba inyangamugayo kandi bakabigaragaza kugira ngo bagere ku nyungu zabo. Muri rusange, amenshi muri aya mategeko yo muri iki gitabo 48 Laws of Power ni amategeko yumvikana nk'ahamagarira abantu kuba indyarya. Mu bindi biganiro byacu tuzababwira n'andi mategeko. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye.